aho mu gatsata mu rubono bono aho nararaga ngwagwana hano muri brodire hano mu gatsata aha hose nyabugugu nagiye ndara muri aya brodire mama kaza kunyeguramo nasinze narangiye ndumukobwe imyaka 12-13 aho ndi kuhaca njya mu kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu. Haleluya! Imana ishimwe. Hano ku kiraro cy'abasirikare wenda nawe uzasura amateka. Hari umwana umwe uhicaye witwa Muzuka. Nuhagera wenda uzasura amateka ubaze tuwitwa Muzuka arahicaye ari guhumekera mu kwaha arinda gupfa meze nabi. Ajya nyigisha ibintu bikomeye. Uwo twarabanye ari imbobo nanjye ndinda twarabanye ari niga ndumujama. Ariko urebye ahantu ari uko muciyeho ni isomo ry'ubuzima bwa mama Fabrice. Kandi se shaka kumuca unagize icyo nkora. Uyu munsi dufite umurimo mugari wo kugira ngo twite kuri zandaya n'imbobo. Umugisha Imana iduhaye ntabwo ari uwo kugira ngo tuwicaremo tuvuge ngo amen. Ntabwo dufite akazi ko kugira ngo bose bamenye Imana. Tubwirize mu buryo bw'ijambo kandi tubwirize no mu buryo bw'imitungo Imana iduhaye. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Haleluya! Ndashima Imana inkuyeyo. Imana inkuyeyo. Imana yamahirwe, Imana y'urugo rwiza nk'uko yabibwiraga mama. Ni ukuri Imana yamahaye urugo rwiza. Mama wanjye yarahageze mu minsi yashize narimutse, nimutse aho nabaga mu gatsata njya hano kuruyenze. Nanjye Imana impaye umugisha. Mama hageze ararira arambwira ngo mwiteganya migambi nabonaga ntabwo nari nzi kuzatunga urugo nk'uru uzicara mu nzu imeze nk'iyi uzicara mu bikoresho bimeze gutya kandi nawe nuhagera uzibuzura umwuka wese. Haleluya. Nta Imana itakura umuntu mu mwanda nta naheza Imana itamushyitsa. Imana irabasha. Imana impaye urugo rwiza nk'uko yabivugaga. Icya kabiri Imana yanturagirije umugabo. Umugabo ufite uyu munsi tubanye tumaranye imyaka 17 ni umugabo utanepfunwe mu gihugu. Imana yanturanyije amateka yanjye najya nyurira ko nabaye indaya kuko nawe yari imbobo twahuye ari imbobo nanjye ndi indaya aba ari iniga ndi umujama ari muri komite y'inde mbobo nanjye ndi muri komite y'indaya ngo barampofotse arambwira ati Imana nagupofotse Imana nzagushyira no mu magomano mbere mama waba nsanga iniga yarampofotse. Imbwira ijambo rikomeye irambwira ngo mu mabebi ya Nyabugogo yose Imana ni wowe bebi na pofote gupofoka ni ugukunda ni ikirimi cy'abarara. Ntabwo twavugaga gukunda baduteretaga batatubwira gukunda imbobo zaradupofokaga nsanga iniga yarampofotse kandi bahe mu gikanga gapuwaruru ku ikarito nigunira ariko ngo irampofoka nk'iniga impofoka nk'ibebi yayo iba mu gikanga gacya puwaruru akarabira muri yanza akamesa bikuma ubundi agahita acomoka hariya muri yanza agacomoka yidunda nk'uwigenda ku ipine nanjye nk'abacomotse ku babyeyi tugahurira mu muhanda twese kamwe ati Imana ibebi naragupofotse naragupofotse nsanga yarampofotse. Iyo niyo niga mbana nayo. Imana irabasha. Uwo niwe mugabo wanjye tumaranye imyaka 10 Marine Mayibobo ibimbwira naramurebye ndamuseka. Hari ibintu iyo ngeze aho ngaho mfite ibyigisho njyanganira n'urubyiruko nkagira n'ibyo nganira n'abubatsi kungo kuko hose ndahanyuze ariko abimbwira mbwira ko yampofotse azanshyira mu mago narasetse mbwira Imana njyewe ntabwo washobora nta ndaya yubaka Imana twe tuba ku gasima wewe ujye uza twicange karitsi kuko kubana ntabwo bishoboka Imana iniga ariko inigira mbwira ati wowe nzagushyira mu mago mbere mama w'abana Imana bebi none yashyize mu mago yashyizemo byararangiye yamazemo 17 Imana ishimwe. Ndashima Imana. Mama yakiriye uyu mukwe. Yakiriye umukwe ryari? Uyu mukwe w'imbobo. Yanteye inda afite imyaka 15. Antera inda acomotse aho bita ikabuga mu buhamya burebure wenda muzakurikirana. Nyirutse mvuye CHK. Nsubira mu Burayi. Iniga zari zarambuze ku gasima z'inyondozi urumogi na Kanyanga. Ntanondoka. Iniga irambwira ati Imana nari narakubuze uragiye Imana. Ni nari naragiye muri indi somo ry'ubuzima. Ndambwira ati Imana wansura mba ndamusuye atira akazi bagenzi be ndamusura imyaka 15 bamavanye umwana wacu w'imfura hanyuma nyigejeje mu rugo ndamenya ko nyifite hanyuma ndwara no kuyikuramo igera ku mezi atandatu Imana yarandwanyije. Imana ifite abantu irwanya ntibakore ibyo bagambire gukora. Uyu munsi Imana ize kuguha amahirwe yo kwakira imbaraga zituma utura mu buzima bwo kubaha Imana. Haleluya. Nubwo utabiteganyaga cyangwa utabiteganyirijwe utumvaga wabiteganyirijwe Imana ize kuguhuza n'ayo mahirwe. Ndashima Imana yarandwanyije irandwanya nkora ibyo nakoreraga izindi ndaye nayo nziyoboye twe tuzi uburyo burenga bumwe bwo kuzikuramo zirwa zivamo twirwa tuba managinga nari nyoboye siti ya Kidirenga nyoboye siti ya hano Dobandi tumenye izabuze abakira tukazipasa tukaziha ku mafaranga twakoreye tuzirundarunda cyaraziraga k'indaya
irwanira n'indi ku mihanda iyo mwarwanaga muhuje akazi twakujyanaga inyuma aho bita mu gika tukagukubita tukakubaga tukakubagisha urweme ku itama cyangwa umunwa tukawubaga icyo gisebe kuba kirwaraga nta moxirin uri kunywa wahita gumenya agaciro k'uwo mubana ku muhanda kirazira kumupantekote avugira undi ku muruhame kirazira kumupantekote asebya ibyabamo mane dutabare cyane naratangaye uzi ko mwahuriraga ku gasima umuntu afite akaburi kangana gutya mukagacuma mwese kugira ngo mujye ku mihanda mwese muri swingi mane dutabare mane turengere uzi ko mwarundarundanaga uwabonye amafaranga agaha kuri mugenzi kugira ngo esha azabone uko agaruka mu kazi mwashaka mukanamuguriza akazabishyura nta ndayigeze twamuri twa dufitemo ababitsi dufitemo abajyanama dufitemo abanditsi njye nabaye vice president hanyuma nyuma mba president ndashima Imana munsi ndi president w'abadamu mu rubono bono haleluya Imana ishimwe ndashima Imana Imana ishimwe ntahita akura umuntu mama rero yagiye kubona bona ndatwite mwitinda y'amezi atandatu nibwo bayimenye iwacu narayibitse kugeza ibyiza atandatu na mama afite y'umunani mama yiri muri mariniyeri yangiri muri mukondo wazi na mene papa nakijijwe mu byibuke ni umusinzi wibereye aho aratwicaza yasinze atubaza ariko mwese ninge wabateye inda tutihoya kumbo ninda zinganya amezi tutihoya uwo nayiteye ninde mama arazamura uwo ntayiteye ndazamura asohora atyo arambwira ngo none hatuvuganye kintu uzana uwaguteye inda mba ngiye kugasima harya nyabugogo nta niga yanjye nta n'amazina ye narinze hakora imana jire narimenye tumaze kubana ariko ubundi yaranyitaga jama nkamwitiniga nagiye mbaza amaniga yanjye n'amaniga yanjye mana ya mafreshe n'amaniga ndayashaka ngize amahirwe ndayabona mubonye ndambwira imana viye yanyirukanye mana yankuye mu mago mana waje ukamwiyereka kandekira mu magoye nuko twavugaga arambwira ngo mana viye yakurukanye yanyirukanye ngwino umwiyereke yantumye wanenda andekere mu magoye ambwira ati sawa ajya muri yanzara karaba kuba rugabire y'ibiri munane kubita mu pocket kubita bukre hano ku ruhande imipira ibiri igerekeranye chenete amaherene ajya kwiyereka viye kubita mitabu kubita mu chifu dushashe nkatungaye abanza ari didroga arangije ambwira ati tugende njye kwiyereka viye mana tugende njye kwiyereka viye mana tugende mana navuga ndamumena viye navuga ndamumena yaje afite gahunda yo kumena viye wanjye dore ngo umukwe rero dore umukwe imana yavuzeho ariko iyi mana twicaye imbere igifata ibintu bitari ikabibyazamo ibiriho haleluya imana ifata ibintu bidafite ubuzima ikabiha ubuzima imana ifata ibintu bitagira ishusho ikabiha ishusho mama mwakira cyane ko yahamusanze mama yahise aturikarariza arambwira ngo nkura uyu ni waguteye inda ndikiriza ahita kurura ngo kuri imana mungenge izamu mugabo w'umugisha izamu umukwe w'umugisha ariko uriya niwe ariko se mbabazi buriya mama yashaka guhuye mukwe yashaka kuranyije risase kandi nge nayo nize yashaka ku mwana warezwe wabo kandi nge mba mu muhanda uwo duhuje amateka yo kuba mu kugasima niwe wari umugabo wanjye kandi wunguye neza imana ishimwe imana izibikwiriye umuntu wese mama buriya yashaka guhuye mukwe abona ngo waracomotse araje aravuga ngo mwiriwe papa aramureba mama aramureba aturikararira ahita papa itamaza ngo iyi mbabane yaguteye inda ndikirize niko wandaye uyu mbabane ndikirize abazi mbabane ngo niko wambabane niwe wateye inda inda nawe arikirize viye yinjiye mu nzazano muhina aratugurukana dore ngo kuko twasohotse iwacu twigiye imbere arambwira ati rero burya aka kazu nagutereyemo inda ntabwo kari akanjye nari nagatiye bagenzi banjye ngiye mba mu gikanga cya puwaru ndabizi ushakira igundi ni karito tujye kwibanira muri ya getomani k'imana ariyo nkuru twabaga muri ubwo buzima tuzi k'imana ariyo nkuru yari niga yo hejuru imana twayemeraga nk'iniga yo hejuru arambwira ati k'imana ariyo nkuru waje tukibanira mu gikanga ntabwo nta gikangaga nta muhanda byose ni kimwe aho rero niho natangiye kuba mu bikoni by'abaturage aho ngaho mu rubono bono ku itorero ryanjye ibyo bikoni by'abo baturage bakikije itorero niho naraye mwite inda ya Fabrice ababyeyi bakajya babyuka bakanyirukana na yabyuka yasanga ndyamyemo na mukondo wazi na mini n'indi kuze bakanyirukana nabi reka mabwire mujye mwitonda ku muntu ugihumeka umuka bazima imana yamugutunguza jye mugirira neza wigendere kuko ntuzi ko imana yamugambiriye mugambi imana ku muntu ni muremure kandi umuntu ni imana bafitanye isano rikomeye imana yari nzi isano yari ifitanye nawe abantu baranjugunya bati yanda yeya yo kwa John muri kuntu yabaye abo bavugaga ibyo uyu munsi ndabayobora ndi president wawe twicaranye mu materaniro y'abagore baranyirukanye mu bikoni byabo nabi nta wanaza hagatenge nta wanaza hiwa nta wanagiye ibiryo ariko imana irundarunda ubuhamya irundarunda ubuzima kugira ngo uyu munsi mbe nduyu nguyu ndiwe imana ishimwe imana ishimwe imana ishimwe imana indindana n'umwana wanjye mu nda tuba munsi y'ikiraro kino cya nyabugogo hari igihe kigeze kuzura ndyamyemo shiduka amazi agiye kumanukana mvuyemo umuvuhituza imvu ihita huzura hose imana ibinkuyemo gutyo nariyahuye nanga gupfa
kubera ubusima ndiyangananga gukaraba mba marine kazi zazindi nimubona zituma rusazi hano ku mihanda nanga gukaraba nijoro mu bukanja ndagenda mba mubi umwana yakina mu ndamweza kamana nkawo uri mu biki mu ndayanje mana nararangiye nkunzwe n'urumogi kwidroga gusa kugira ngo ndyame sinzire mana niyo nkuru naje kugeza igihe cyo kujya kubyara munsi y'ikiraro nta kigoma nta gipimo nta gitenge imbabazi ricaranya bwo guhariya ku mazi ngo zihana ubuhamya ziravugana ariko mana muzi ko ya bebe igiye kubyara munsi y'ikiraro ababyeyi bayo bayirukanye ubu ntacyo twakora nk'amaniga yo kugasima ngo basanga icyo bakora bariyegeranya nk'imbobo bankodesheza akazu k'icyumba na saro k'icyondo k'ibihumbi bitanu amezi abiri ibihumbi icumi bariba baratubura bankodesheza akazu k'ibihumbi icumi bagura udusheze tubiri ikiruhura twa okazio bashyiramo akameza bagura n'akamatera k'abanyeshuri bahita bankorera icyo bita amago barayarangiza bayarangije kuri enye z'ukwa cumi na kumwe bahamagara umugabo wanjye mbwira ati genza n'amabebi yawe tubasezeranye maniga twayarangije amagomani twayasoje bari bamaze kuyasoza yaje kunkura ku gasima saa kumi n'ebyiri tujyana mbwira ngo yizere tuyigendere yaramye ngo yizere twigendere imana mugende inyuma nazahanjyane nahanjyanye mu mago yanjye banyafashe utyo uyu munsi ndi mama Fabrice imana ishimwe urwo rugo ndugezemo nsanga imbabo zatwiteguye zateguye kanyanga n'urumogi kugeza dusezeranye mu baransezeranyije barangije baduha urumogi baduha kanyanga iniga nkuru yabo irahaguruka ngo mana ingamago twayarangije ngo kandi tugusizibe iniga ngo tugiye kuyigusiga ntuzayiteze ababire n'abatafu n'amageni ngo wongere uyibabaze uzayikunde n'ujye uyiburira kawunga n'ibirayi ujye udusanga ku gasima tugukubita umwotsi uyihereze inkwi isinzira imana niyo nkuru nanjye bambwira ko nakwiye kubabaza iniga yanjye n'uyu munsi nihame ngenderaho nzi ko akawunga kabuze cyangwa ibirayi byabuze ku niga yanjye imana niyo nkuru mu mahame y'isezerano bamahemo amasezerano ntigenderaho imana ishimwe iniga rero bayinsize gutyo bayinsiga gutyo barigendera bansigaho naharaye muri iryo joro ryo kuwa kane kuwa gatanu nagiye kujya gucya kuwa gatandatu namaze kubyara Fabrice mubyarira ku muhima nta kigoma nta gitenge muganga ahamagara umugabo wamperekeje araza ati dore wabyariza n'igitenge n'ikigoma muga ntabihari yaranje muga ntabihari ahita acamo atacomoka arigendera ndakubwira maniga ku gasima ati twabyaye mana maniga yongere mu gihugu mana muserebure ngo baraserebura banywa ibimogi mu kanya gatabaragarutse bamuca cumi na bitanu asubira ku gasima ababwira ko bamuca cumi na bitanu barongera bariba baratubura baza kunkura kwa muganga bankuyeyo bangejeje mu rugo bazanye umwotsi bazana umugi na kanyanga baranyondora nk'umugore uvuye kubyara guriwe indaya bama kanyanga n'urumugi baranyondora bavunanije bakajya bafata umwotsi bakajundika bagaha Fabrice akabebe mvanye kwa muganga kabebe kakajya ati umwotsi utazakurutaza uwuriwe umwana bamuha umwotsi gutyo barangije bahita bamwita izina uwamwise izina yamubwiye ngo mana imana niyo nkuru uzabaho imana niyo nkuru uzakura n'ababyeyi bawe bariho nawe uzabaho tukwise imana niyo nkuru Irene Fabrice yitwa imana niyo nkuru Irene Fabrice imana ishimwe haleluya arakuze uyu munsi ni umusore imana ihaye umugisha ndashima imana kibyo tutatekerezaga imana bikoze birenze soza kugira ngo dusenge ndashima imana urwo rugo narugezemo nanira wa mugabo ndamunanira kubera amateka y'umuhanda nabagamo agashaka kubahwa kandi nge ntawe wabinyigisha nta masenge twahuye nta mama twahuye kandi ngashaka ko mwubaha nari kumwubaha sere kuba narabyigishijwe nange nkumbwa ngo vayo urye kaza yatinda gato agasanda bimaze cyangwa bimenye ibiryo birihe ndakutegereza asuriye igiki yaba atamaye urunweri ishaka atamaye bije ushaka mbwira ngo vayo urye wa mbwa we vayo urye wa musega we kambwira ati ubona ndi mbwa nturi mbwa ivuga ngo uko ndamunanira mwita imbwa mwita umusega bimwe twabagamo mu muhanda imico yo mu muhanda ndayicomokanye nyizanye mu rugo hanyuma ndamunanira ku rugero nafashe icyemezo cyo kujya turiya turwana yakwinjira nkahita nkinga urufunguzo nkarubika nkashyiramo korana mukondo waza mbwira ndashaka ko turwana turashaka ikintu ndashaka ko turwana tekereza hamuguruka n'umugeri hariya nari nzi kuguruka kubi haba mutuye nk'hariya ku kibambasi akagaruka nawe akantura hariya tukarwana umugeri n'ingumi mu nzu y'iniga n'umujama umwana yari yatishere igihe mbanze hose umwana ugaruke turwane genda nkonsa umwana we nkagaruka nigaruka tukongera tukaguruka umwana akarira nkajya konsa tubana imyaka ibiri tubana muri ubwo buzima ntawadukiza yarumiwe ambwira ati kuko nagukunze nkagushyira mu rugo ikintu cyatumye mbana idayimoni n'igini n'igiki nzaguhangayikisha nzakumvisha hanyuma rero igihe cyarageze afata icyemezo ku myaka ibiri umwana wanjye amenye kugenda ku myaka ibiri kubera kumuha urumogi ntabwo nigeze menye ko umwana arira namenye ko umwana arira amaze gukizwa Fabrice yabaga mu buriri atunzwe n'urumogi namuhaga umwotsi muri nkakora amazi mu urumogi nkamuha ntabwo yigeze ahekwa yayonkaga igihe mbishakiye kura nabi cyane muri ubwo buzima byaje gutuma agenda afite imyaka ibiri afite umutwe gusa nta wundi mubiri kubera ubuzima bw'urumogi nta biryo nta arira gato nkakubita ku kibambasi akagaruka akagwa hariya ndashima imana yamaye agakiza ntariyiciye umwana w'ifura mana ishimwe umugabo anyirukanye arambwira ndabyibuka twicaye arambwira ati wambanye dayimoni mbanu igihe kirekire imyaka ibiri n'imyinshi none
umwana yamenye kuvuga no kugenda azamenya kwisabira umusigi wa daimoni wigenda ndakwirukanye subira mu muhanda akiza cy'abakobwa mu muhanda iryo joro yanyirukanyemo nibwo namenye agaciro kubona abanaga nawe uyu munsi ndikubwira bubatse ngo mukwiye kurunda ibyo mwagezemo kasubuga mu ngo ibyo mwagezeho kuko ibingibi mwagezeho nago satana byishimiye na gato kandi ari kurwana ndetse yaranabiteguye kandi asanze mwe namyitegura mufite imana itutabare cyane umugabo aranyanga aramye ati ndakwirukanye iryo joro nice muri sheze yice yarana nanye nice yari ahitaguruka yigira mu gitanga musanga aho yararyamye mbyane wamba bareshira mbyane ati gashirira amenyo ubabarira iki mu gitondo cyuke waciyo nibuka kumubwira neza kuko yambiye ngo caho nibuka kumwubaha bitagishoboka kabyemera hari ibintu abantu bagiye kwikangura bakibuka kubikora igihe cyarabarenganye imana ibatabare umugabo aramye ati nakwirukanye muri iryo joro nicaye muri sheze byanyobeye ubuzima bwanze niho Yesu yaje arangoboka haleluya Yesu arangoboka nkuko hano harimo abantu Yesu yagobotse ampamagaza ijwi rikomeye arambwira ngo mama Fabrice urarushye ndikiriza ngo ndarushye ijwi ry'Imana rivuga neza kandi rivuga ukuri rirongera ryamye ngo urarushye ndavuga ni ukuri ndarushye iyo wemeye kumvira ibyiza byo mu gihugu ariko iyo wanze ugakomeza kwihagarara ukagoma njye nkubwire ngo uri kugana habi rimbwiye gatatu ko ndushye ndaryemerera ndaturika ndarira aho nicaye muri sheze ebyiri mu kazu k'icyondo rirangije rimbwira amagambo akomeye nazibagirwa rirambwira ngo mu gitondo duhurire mu nzu yanjye abari mu nzu y'Imana haleluya abari mu nzu y'Imana haleluya turi kugana ku musozo wo gusenga ijwi rirambwira ngo urarushye ndikiriza ndavuga ngo yigunda rushye rirambwira ngo mu gitondo duhurire mu nzu yanjye ndabyuka nkubisemo mini yanjye nta gitenge nagiraga iyo wanyitaga umugore naragukubitaga sinari nzi ko ndi umugore ndashima Imana yamaye kwisobanukirwa uwo ndi we iyo wanyitaga umugore twararwanaga nkubitamo umukondo wazi yanjye na mini ndajimeka wa mwana ntunganya imisatsi yanjye ndayifunga ndi maki yanjye mu materaniro ngeze mu rubonobono nsanga hateranye iteraniro ry'abagore baba ndi mama yabanye nabo aho umupira warengeye ni Imana zawurengurira bamwe mama yase hamwe mama yasengeye na baba ndi yajyanagamo ibyifuzo nare muri brodire narwaye na aho niho Imana yamamagariye ari nabo uyu munsi tuba twateranye mukanya ndaba mbarimo manishe nkicara inyuma iriya ijwi rya ndaritse mu materaniro usanga ni babagore barimo kandi nari mbazi kuko basuranaga na mama ndababara we ndababara nari nzi ko abarokora n'abantu batagira ishusho b'ubutambaro n'imbyenda birebire ndababara we ndavuga ni kumera ikinja muri aba bantu batagira ishusho ariko impamvu babona ko tutagira ishusho nuko batari batugeramo Yesu aduhaye ishusho yaduhaye ishusho haleluya dufite imitungo yimukanwa Imana ishimwe abatatuzi bishwe no kutabimenya nicara inyuma iriya umwanya wose namaze mu bigisha ijambo ry'Imana bahantu buhamya bihanisha narindi gutunganya imisatsi yanjye n'inzara nsikoramo buri kanya numva n'abasuzuguye ibyo barimo ntabyumva bari kuvuga ku byo ndi cyo bavuga ku byo buhamya bavuga ku ijambo ry'Imana umwuka kankubita kandondora nkumva ndapfuye ariko mu kanya gato nkihagarara bandeke ahubwo nkomeza kureba ku gihe igihe bari burangiza nkisohokera nkigendera naho Imana yanzanye kandi ifite umugambi muremure muri iri teraniro harimo abantu Imana ifite umugambi muremure mumvugire ngo amen haleluya harimo abantu Imana yazanye ifite umugambi muremure mu masaa cyenda bagize gutya batambira Imana nkuko iriya korali yahoze itambira Imana batambira Imana barabyina barabyina uko babyina imbaraga ibarimo ikabavamo ikasanga aho ndi dufite imbaraga itubamo ijya yemeza haleluya Pawulo yabivuze aravuga ngo iyo nemeza abantu ntabwo mbikora kubwo kwirata ahubwo ndagira ngo abantu birate bigaragara bamenye ko hari n'ibyo twebwe dufite biba mu mutima ariko gakiza twahawe ku buntu haleluya Imana ishi imbaraga zibarimo ziranyuzura ziranyemeza abiki gihe bakene kwemezwa n'umwuka wera mwuka wera turagukeneye kugira ngo wemeze abiki gihe amen aho umwuka wera yageze nta kigenge kihaba mwuka wera aranyemeza arandondora aranganiriza arambwira ngo uri umunyabyaha ndabyemera amanika amaboko ijwi ryamya ngo haguruka vuba uhunge umujinya wa satani uhunge satani kuko ni mubi yarakwisha kwica ubuzima ariko ngende umukiza nje kugukiza ko niko nahagurutse niruka nzi imbere mu materaniro ndapfukama bahita batuza bari guhimbaza maze mama pasteur mupenzi wari president uyu munsi niwe simbuye aramya ngo uje kwihana ninje kwihana iyo Yesu yaje umuntu aba yumva yatinze ko barangiza ngo yihane aho umwuka wera yamanuke yemeza abantu kuko twe ntitwavuga ntabwo umushumba yavuga ngo akwemeze ariko umwuka wera naza tope tangonema sa tope sa sope nema
azakotina azakwemeza cyukuriye gukora azakwemeza kukuye gutanga umubiri wawe ukaba igitambo kizima kiragishimwa n'Imana niwe wenyine uzakwemeza kandi akuye gukwemeza none kwijambo twarisomye natubwiye ngo none niwe umunsi wo gukirizwamo none niwe umunsi wo kwemererwa shimye Imana soza udusenge Imana yakoze ibintu bikomeye fukamye aho umwuka werageze ntago umuntu akwigisha kwatura naratuye ndameneka ndaboroga abikije basigaye batura baseka ndaboroga sinzibagirwa umunsi nakizwaga uko naborogaga nkumva hari ibintu biri kumvamo hari ibindi biri kwinjira Imana idakiranirwa ngo yirengageze kwihana ko mu mutima maze gutuza umwuka weravuga ngo amen numva nakiriye amahoro ntigeze ngira nakiriye ibyishimo na bugingo n'ubu ndabigendana haleluya numva mbaye musha umunsi mwiza nazibagirwa uwo Yesu yakuye ububi bwanjye muri njye akanyuzuza ubundi buzima umuhanuzi ahita ajyamo umwuka w'umudamu baraje aravuga ngo mvuko witeka avuganye nawe Imana irambiye ngo izakuha umugisha izakugirira neza ahita ama Yesaya 45 arayisoma mu buryo ari mu buhanuzi arayisoma yose arayirangiza Imana irayima arangije avuga ijambo rikomeye Imana irambwira ngo uhereye none aha ndakubyaye ubu nabyawe n'Imana haleluya ndi umuntu Imana yabyaye Imana irabyara ubu Imana iri kubise yiteguye kukubyara nuza kwemera uzarya ibyiza byo mu gihugu tujye gusenga Ngize umugisha uwo mu mama aranterura anereka ku biro bya mapasiteri mupenza wari yicaye Imana yamubwiye ngo nderera kuko ugiye kurera itorero ugiye kurera igihugu ugiye kurerera isi Imana ibahakondesha yamubwiye ngo nimuzongera kugera aho mujya musigiye umwana Imana yamubwiye ngo uyu muhamagaye mutoranyije nk'umukozi kandi agiye kunkorera umurimo mugari natangiye kuvuga ubutumwa mvuga ubuhamya bw'uko Yesu ankuyeyo nta sida mvuga ubuhamya bw'uko Yesu ankuyeyo ntapfuye mvuga ubuhamya bw'uko Yesu ankuyeyo nkabyara nkashaka nta jambo nzi nta gusoma nzi ariko uko tugenda tubana n'Imana tuva mu bwiza tujya mu bundi uko dutera intambwe dutindana n'Imana tumaramaza hari ibyiza bigenda bituzaho mu byiza byaje rero soza ubwo dusenge mu byiza byaje Imana yampaye amasezerano imbwira ko utampamagaye ngenye nabwo izahamagara na benshi kubwanjye kandi namya ngo muri benshi nzaza ni wawe mu nzu ngo uhamagarire umugabo ndashima Imana ko yamuhamagaye haleluya wa mugabo wanjye yaje kureba ibyo mbaye byo kuko narakijwe n'ahantu agakiza mu rugo bambwiye ko namugurukijwe wahukana ndataha ngeze mu rugo babari bamaye igihumba barukore bambwiye tutekere umutware umubwiye ngo karibu kumeza umutware ndikanga ndumwe ni mu mapaste iryo jambo nindi mwitarambaza ko nari kuye umubwiye ko arivanye mu nzu y'Imana ariko haleluya muri inzu y'Imana ni mu kigo nderabuzima haleluya hano ni mu kigo ngorora muco haleluya ndashima Imana nageze mu rugo mwita umutware ndateka ndahisha nambwiye ngo karibu kumeza umutware arambaza ngo uvuze ngo iki ariko Yesu afite ibintu arambaza ngo uvuze ngo iki nari navuye mu nzu iyo umuntu yavuye mu nzu y'Imana akwiye kugira impinduka iyo umuntu yavuye mu nzu y'Imana akwiye kugira imyitwa akwiye guhinduka rwose kugira ngo umenye iby'Imana ishaka kandi ishima no guhinduka rwose ukagira umutima ndataha mutware namwe ngo karibu kumeza mutware ambaza tuvuze ngo iki reba hano ndahareba uvuze ngo iki karibu kumeza mutware hanga tegeje ariko rya gute kandi yabyane yeso ni koko kuko nari ndivanye mu nzu mu myaka ibiri mwita ngo vayo urye wa mgawo ngeze mu nzu y'Imana umunsi umwe umugabo ese yitwa umutware Yesu arashoboye ambwira ni karibu kumeza mutware arambwira ati cara iryo jambo rikuye narivanye mu nzu y'Imana mu nzu y'Imana harimo imitungo mu nzu y'Imana harimo ubuzima arambwira ati warivanye mu nzu y'Imana nti nanjye nk'umuntu w'umugabo wise umutware ngiye kuri byaza umusaruro arambwira tuhereye none guma aha ntabwo nyikwirukane umva mu nzu y'Imana kamaro kaho we haleluya arambwira ati kuko wahavanye ijambo ry'uko ndi umutware guma aha mu rugo wubake se nyikwirukane mbangabanya urugo na bugingo n'ubu ubu nararugabanye Imana ishimwe ambwira irindi jambo rikomeye nk'umuntu w'umugabo abagabo bavuga ijambo rikomeye arambwira ati nk'umuntu w'umugabo kandi wise umutware ni nzakujyana nzana kukorera indi surprise ikomeye nkujyane iwanyu nkusabe nk'ukwe haleluya tusezerane no mu masezerano y'amategeko Imana iguha umugisha urabyumva iryo joro urugo rurubakika Yesu aba arahaserutse aho Yesu yageze ibintu birahinduka kuva uwo munsi rero kugeza n'uyu munsi ni umutware n'abana banjye baramya ngo mama ngo umutware wawe aragushaka bazi ko ari umutware mwita umutware Imana ibihinduye n'ubuzima ibi muvanye ku buri bombo na shikarete yazunguzaga hano muri gare ya Nyabugogo ibi mushyize muri Jaguar abo mukaraso muri Jaguar atanya kujya muri Kenya na Uganda Imana ibitanze umugisha imigisha yo mugakiza iba yinjiye iwanjye iyo Yesu yaje ubundi itiyo y'imigisha ni Yesu ni ufite umuyoboro waho imigisha yawe iri kuko we watagangara ariko icomeke muri Yesu rekuntu ibintu bizahinduka haleluya Yesu abacometse mu migisha yanjye
wa mutware wanje baransabye nkuko yabinsezeranyije abarankoye nkuko yabimbwiye nange narakowe wari maraya mu muhanda ndakobwa mama afata igiseke kuko yasenze imana akagirana imibanire myiza n'Imana Imana njya mu rukiko fata ku idarapo mpambarira impeta arambye ati urabizi ko ndumureye umugabanye ni wa muriye mwari muzi wikoreraga ku ngoka kamo muriro wambara gasufa gashyamo ibipirizo gusa kisiga amarangi n'ambi maske niwe wari umugabo wanjye yagendanaga n'uwo bitana rwa rutabura barabahurika bakomeye muri iki gihugu muri Rayon Sports Yesu aramuhamagaye arambye ati urabizi ko narindi dini ngira ngende umureyo ni reka twambare n'impeta mbirangize ni nta kibazo mba ndayambaye ndayitahana ngira ni inyigisho z'umubatizo mba ndabatizwe nuzura umwuka we arambye ngo kuramo iyo mpeta y'urukiko kuko indi uzayambara hazaza ugiye kubanza guca mu ruganda no gutunganya uzabaho ariko numara gutungana nzakwambika iyo meta ndashima Imana haleluya imeta narayijugunye n'umutwara arayijugunya mu gihe runaka maze Yesu araza yemera ko nca mu ruganda mu buhamya burebure tuzagarukamo wa mugabo arandi baramwe ati utsigwe wambara ibiki nabaye umurokore usiko tutagisangira umugi ni nabaye umurokore none se uwo mugabo winjiye wanje twa Yesu uhora uhamagara umwinjira yinjiye ryari ntiyaje cyagiye gena ni kwitaga umutware arambwe ati birarenze umuntu w'umugabo yinjira nundi ariko Yesu ni umugabo winjira nabandi haleluya Yesu yinjira tarashe kinjira akora ibyo agomba gukora amina arambwira ati ntibishoboka siko tutagisangira umugi ni narakijije naho Yesu ari kumwira ngo ugiye guhamya kukazaza nzakwibahishiza kubanza uce mu ruganda gutunganye hari uruganda umuntu akwiye gucama agatunganywa rwose ho bita mu butayu ukazerekwa abisiraheli uvuye mu ruganda mugabo arambwira ati ubu tuvugana urasubira kuri mukodo wazi na minira gushatse wambara twongeye tujye dusangira umugi bitabaye ibyo ngiye kugukubita kuburyo uwo mugabo Yesu nzabakubitana bakumuretse ndamubwira nti mutwari wanjye ntabwo nabisubiramo nafashe icyemezo naramaramaje haleluya mamiriza umugabo ndamubwira nti naramaramaje narakijijwe uko yinjiye ati ntabwo tunganura umuntu ntabwo dusangira umugi ntihoya agakubita yarankubise iniga yaranigaguye narayihaye iraniga fata bino birahure nambaye iraniga ubu mbyaye imbyaro 11 hari abana bane nkakubitwa kambwira ko izonda abo bana natwise nabavaye mu nyanya mu rusengero nkakubita pa ku mwana avuyemo nkubitirwa ibi bintu byagakiza kugeza ubwo afata icyemezo ngati nkuhinduye ikimugu ubwo utabasha kwikora inyuma nari maze gupima ibiro 35 banyita mitsira rega kubera inkoni z'umugabo n'inzara ye arambye ati sawa uko nashatse kukugenza ndakukugenje ariko Imana ikamya ngo ndi kumwe nawe nzakukorera nzakwiyubahisha nzaguhindurira ijambo Imana ivuga rifite ubuzima kandi twitoza kuba muri ubwo buzima tutarabwinjiramo mumvugire ngo amen nitoje kuzabaho neza ntarabaho neza umugabo agikubita numva ngize amatsiko y'ibintu Imana izakora ku buzima bwanjye ndashima Imana ko mbyicayemo haleluya Imana ikamya ngo uriya muzicara na kuruhimbi yambaye ikote uriya muzavugana ubutumwa bwiza uriya niwe mugabo wawe abarantaye aragiye amaze kuntagiye imyaka 8 muri iyo myaka 8 nakiremo amasezerano ibyo bita amasezerano ambwira ko umugabo nayo ifite atarwanye muramenye mube maso muri iyo myaka 8 abagabo baraterese kuko nari muto ariko mpagara ku kimana avuganye nanye ndavuga iriya mbobo yangira mu bubobo uriya niwe wanjye ndamurindiriye nkomera ku isezerano muroko komeye ku kintu Imana avuganye nawe cyangwa waracomotse tujye gusenga ndashima Imana imyaka 8 irangiye menye uko basohora umuntu mu muganda rusange mu nzu bansohoye mu nzu mu muganda rusange uyu nambaye ubusa uyu twarashonje tukajya dutogosa amakara hatoragura amakara mu baturanye hashyushye tuzi tukanywa n'abana Mr. Tigashira uyu mureba bansoroga mu ganda rusange abagabo bakaba ba professor byo bakuza gutereta bakarara bakomanga nabonye aho umuntu akizwa abagabo bakomanga ku rugi kandi ushonje bakubwira ati tukwishyurira inzu tukugaburira ariko ngombwa ngo ndi umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose no muri ibindi kugeza kugupfa Yesu ampagararaho ndashima Yesu niyo byira tufite Yesu yarakoze mugabo yaragarutse muri 2014 agarutse arakizwa kandi akizwa neza haleluya anyomora ibikomere by'ibyo yanteye kuko Yesu ni wowe muri ibikomere kandi akabitwomorera mu byo yadukomerekesheje anyomora neza umutware wanjye ndomorwa uyu munsi ndanomowe Yesu yaranyomoye ankorera ikintu gikomeye Yesu aramya ngo dore mugiye gukora umurimo mugari ntabwo mwawukora mu kiri umwaka w'uburayi ngiye kubanza mbakureho umwaka w'uburayi uyu munsi nakuweho umwaka w'uburayi dore nambaye impeta ndi umugore w'umugabo sezerana mu itorero nambaye impeta biremera dutangira umurimo rero induru ziravuga zaba bandi bazi kuvuza induru batubwira ko twabaye inzererezi bati dore umugabo n'umugore imbabo ni nayo barahize babaye inzererezi Imana iratubwira ngo nabyo narabyumvishije uwo mwuka w'uruzerero bababonaho nukuyeho dore ngiye kubaha icyo mukora
mujye munkorera mwikorera uyu munsi ndakorera imana nanikorera haleluya ndakora nanjye ndu mukozi ndakora hano mu isoko rya Nyarugenge imana ihabwa icyubahiro imana ifite umugisha wawe imana ifite ejo hazaza hawe heza uyu munsi turi amahoro dufite famiye nziza imana iduhaye umugisha dusenge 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 kwitanga umaramaje Pawulo arababwira ngo nuko nimutanga imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana niko kuyikorera kwanyu gukwiriye niko Imana ishaka ko muyikorera bikwiriye ntimwishushanye na bikiki abo muhinduke rwose hano muri iri teraniro nasabwe ko ninginga umuntu wese ushaka kwakira Yesu mu mwami mukiza ubukingo ubuzima bugahinduka muri Yesu ubuzima burahinduka dore mbaye uyu nguye ejo nani mariye nepfiriye Yesu yampinduriye ubuzima urashaka imbere ihindutse urashaka ubuzima buhindutse injira muri Yesu niwe tiyo y'imigisha yawe urahari ngo tugusengere muri utarakira Yesu mwami n'umukiza ubugingo bwe wari wiyiziye muri iteraniro akaba yumva ashaka kwakira Yesu mwami mani guha umugisha mani guha umugisha mani baha umugisha mani baha umugisha mani baha umugisha muhagarare mu myanya yanyu tubasenye mani baha umugisha nimunatambuke nimutambuke naso nibite nimutambuke mutambuke mubyigane kwa Yesu nukubyigana narabyiganye ubuzima bwanjye narabyiganishije mbona amahirwe narabyiganishije mbona umugisha narabyiganishije naraguye agasubira inyuma nawe naza muri biganza byo dufatikanyije na bene data tumusengera nkuko wirari kuguhenda henda nkuko wirari kunihimini itavugika nkuko wirari arebye imbere hawe uko hameze nuko satana agambiriye agambirira kuguhungisha uyu munsi kugira ngo uhinduke intumwa wongera ube intumwa mu kimbo cya Kristo niko Pawulo yanze avuga ngo nico gituma turi intumwa mu kimbo cya Kristo kugira ngo tudaherwe ubuntu bw'Imana gupfa gusa Imana ibaho umugisha bene data batambuka dukomera Imana amashyi iteraniro dukomera Imana amashyi yego tambuka byigana byigana siganwa siganwa hunga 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 ni wo munsi wo kwemererwamo ni wo munsi wo gukirizwamo none ni wo munsi wo guhungishwa umujinyo uzatera ni wo munsi na mone takotika ni wo munsi uyu munsi jambo rya kubwiye ngo ni wo munsi mukanya sahawe mukanya ntuzuko biramera ariko nawe urategereshwe kujya ngo tugusengere tugiye iwacu mwijuru muze gusingiza gusingizu mucunguzi muze teri nabwe nawe tugusengere ho habagezeyo baragwiye baranezerwa nawe ma abandi ba rimunzira muze sigara Yesu arakugirira neza haleluya teri nabwe nawe tugusengere turakurindiriye umunota umwe Imana yakijije mu Fabrice ifite imbaraga nawe yagukiza Shandote bo Imana yamuhaye agakiza nawe yaguha agakiza Imana yamuruhuye nawe yakuruhura itanu Imana yamuruhuye buriya busambanyi nawe Imana yakuruhura tera intambwe abandi muhumirije dusenge hanyuma abantu bakomeze batera intambwe batambuke batambuke twese duhumirije turimo turasenga abantu baze tubasengere urakoze cyane nawe tambuka nawe ngwino Imana yakuruhura hano muri rusengero hari Yesu uruhura hari Yesu w'imbaraga urakoze cyane tera intambwe ntugire ubwoba ntutinye hari Yesu ufite imbaraga Yesu uruhura yabikora arabishoboye tera intambwe ngwino ntugire ubwoba ntugire isoni Yesu yakuruhura abandi muhumirize abandi musenge abandi musenge Yesu arimo arakora operation nkuko wera arimo arakora akazi nkuko wera arimo arakora imirimo nkuko wera arimo arakuganiriza urimo uragubaza ngo nanjye yanduhura nawe yakuruhura nanjye yangiza nawe yagukiza tera intambwe Yesu arabishoboye tera intambwe Yesu nawe yakuruhura turakurindiriye Yesu abahereza umugisha abasore Yesu abahereza umugisha tera intambwe humura nubwo uri hejuru ngwino tera intambwe humura Yesu izo ntambwe zawe arazibara kandi Yesu arakuruhura Yesu arakugirira neza yazanywe yerekaniwe kugira ngo amareho imirimo yose ya Satani urakoze cyane mene data Imana iguha umugisha uri umusinzi ufite inzoga SK Yesu yakuruhura inzoga arabishoboye urakoze cyane urakoze cyane Imana iguhereza umugisha Imana iguhereza umugisha Imana iguha umugisha tera intambwe uri umusinzi inzoga Yesu yazikuruhura arabishoboye yakumara inyota inzoga Yesu arabishoboye urakoze cyane mushiki wacu Imana iguha umugisha
mani gumugisha mwinshi cyane mani gumugisha mwinshi cyane ndakurindiriye nawe nawe ndakurindiriye nawe ndakurindiriye numwe ndakurindiriye ndakurindiriye mushiki wanje ndakurindiriye mwene data ndakurindiriye dutinze kubera ko dushaka kurondogora ahubwo dutinze kubera ko Yesu ashaka ubugingo bwawe dutinze kubera ko Yesu ashaka ubugingo bwawe Imana yakoze ibitangaza umuntu akava mu kiderenga umuntu akava mu muferege umuntu utaragira ishusho akaba afite ishusho nawe Yesu yaguhereza ishusho Yesu afite imbaraga zo kugusiga Yesu afite imbaraga zo kuguhindura amateka uragowe urananiwe ngwino Yesu yaguhereza indi shusho Yesu yaguhereza ubundi buzima kuko afite imbaraga zo kubikora Imana iguhe umugisha Imana iguhe umugisha ngiye gusenga ariko ndakurindiriye ngiye gusenga tugiye gusenga ariko ndakurindiriye kandi Yesu yaguhereza ubundi buzima kuko arabufite arabufite nta kindi kizagukiza nta wundi wagukiza nta wundi wagutabara ariko Yesu yagutabara Yesu yagutabara kuko Yesu afite imbaraga urakoze cyane mene data urakoze cyane narindindiriye wowe Yesu aguhereza umugisha urakoze cyane mene data urakoze gutera intambwe urakoze gutera intambwe Yesu aguhereza umugisha Yesu aguhe umugisha aba bantu ntabwo abantu ni benshi mu bwami bw'Imana kandi aba bantu bafite agaciro mu bwami bw'Imana kandi aba bantu bafite umumaro mu bwami bw'Imana nibukije ubwa mbere uzafatanya na mafabrice gukorera Imana uzafatanya natwe gukorera Imana Yesu afite aho yagukora afite naho yakujyana arabishoboye kandi arabishoboye mupfukame dusenga Imana abakozi b'Imana twegerane mu ruziga abakozi b'Imana twese duhaguruke tubagote tubasenge kandi uyu munsi ni wo munsi wo kwemererwamo ni umunsi wo kugirirwa neza n'Imana ni umunsi wo guhabwa agakiza ni umunsi wo guhabwa umugisha ni umunsi wo guhindurwa izina ni umunsi wo guhindurwa izina Yesu akaguhereza irindi zina risha Yesu akagusiga Yesu akakugirira neza Papa Boniface Pastor yasenge ariko sabe teranye twese duhaguruke tugiye kurambura ibiganza hano uyu munsi Yesu yatanze agakiza tumukomere amashi Yesu atanze agakiza Yesu atanze ubugingo Yesu atanze amahoro Yesu atanze ubuzima Mwami wacu Yesu tumushime ko imbaraga zawe ziri gukorera muri iri teraniro Yesu uri muzima Yesu ushobora byose za mbaraga zawe zazindi zafasha mama Fabrice zikamuvana hariya mu burara zikamufatira mu rusengero za mbaraga naha zirahari Yesu imbaraga zawe zirakora Yesu imbaraga zawe zirakora mu izina rya Yesu Mana y'imbaraga tugushimiye igitangaza ukoze muri iri teraniro tugushimiye ko imbaraga zawe arizo zahamagaye aba bakobwa tugushimiye ko imbaraga zawe arizo zahamagaye aba basore reka imbaraga zawe zikomeze zikore reka imbaraga z'ijuru zikomeze zikore reka imbaraga z'ijuru zikomeze zikore Mana iri mu ijuru turambuye ibiganza kuri aba bana bawe mu mbaraga duhabwa n'umwuka wera tubatuyeho amaraso ya Kristo Yesu abahora data babohore mana babohore ducingwa izo sezari zibaboshye mu byaha mu izina rya Yesu dukandagiye imbaraga zose z'umwijima zari zibaboshye mu izina rya Yesu tubatuyeho ubuzima tubatuyeho imbabazi zawe tubatuyeho kubohoka bahindurira icyerekezo mu izina rya Yesu bezu batunganye kuva iyi saha reka babohoke reka bagire ubuzima bw'umwuka n'ubw'umubiri reka imibereho yabo ihinduke nk'uko iya mama Fabrice yahindutse nk'uko iy'abandi benshi muri twe yahindutse mu izina rya Yesu imbaraga z'Imana zibohora reka zibe ku buzima bwabo byaha bakoze ni byinshi aho bapfapfaniye ni henshi ntabwo twabirondora ariko umwuka wera ureba umwuka wera urondora umwuka wera harondoye mama Fabrice reka arondore buri mumwe reka arondore aba bakobwa reka arondore aba bahungu ibyo bakoze byose ibyo banyuzemo byose mu izina rya Yesu turabitwitse reka bagire ubuzima bambike imbaraga zo kuguma mu nzu yawe bambike imbaraga zo kuba abakozi bawe bambike imbaraga zo kugira amahirwe mazima uru rubyiruko turarusengeye reka rube urubyiruko rukufitiye umumaro reka rube urubyiruko beshe izina ryawe icyubahiro kandi imigisha yawe ibe kuri bo no kubazabakomokaho reka tugukomere amashyi witeka kubabohore
izina ry'umwami wa Yesu Kristo. Amen. Tugihagaze twese. Mama Fabrice nawe giye gusenga twese tugihagaze. Mwebwe ni muze ni mundebe hano mwese. Mukurikira abadiakoni mwese. Ni mugende hanyuma ibintu byabo muraza kwibarebera. Barabafasha vuba vuba hanyuma namwe mugaruke mu materaniro. Hanyuma twese duhagaze munyihanganire twese duhagaze. Ntabwo turananirwa cyane. Hanyuma nyiri mukozi w'Imana Imana yahaye ubutumwa nabasenge uko umwuka amuyobora. Senga. Mana turagushimiye. Twahindutse abanyamahirwe kurusha abandi bose. Haleluya. Kuko twibonye mu ihema ry'ibonaniro. Haleluya. Kandi muri iri hema haboneka impinduka. Nihukiriza ubugingo n'imibiri n'imitima. Monasa ngomene sakuta. Muneze zonema. Muri iri hema niho habonekera ubuzima. Niho haboneka impinduka. Niho haboneka imyitwarire. Niho haboneka imico. Niho haboneka izindi mbaraga dukeneye. Umuntu wese abonetse muri iri hema muhuje n'ijambo wantumye kugira ngo atange umubiri w'igitambo kizima kera gishimwa nawe. Kandi urinde umuntu wese kwishushanya n'abiki gihe. Uduhe guhinduka rwose tugira umutima mushya kugira ngo tumenye ibyo ushima n'ibyo ushaka kuri twebwe. Kandi umuntu wese atekereze yitonze kuko kwizera kwe kungana. Atekereze ku ngingo amenye ko natwe twabaye umubiri umwe muri Kristo kugira ngo Kristo aduhindure intumwa. Uko Pawulo yanditse Abakorinto arambwira ngo dore twahindutse intumwa mu kimbo cya Kristo. Buri wese ongera umuhindure kuba intumwa. Nyitware yacu duhindura intumwa kandi imivugire yacu duhinduka intumwa. Umuntu wese akubera umwambasaderi. Umuntu wese aguhagararire mwiza. Tubashishe dusabye imbaraga z'umutima kugira ngo umuntu wese ahagarara adatsindwa n'uburiganya bwa Satani. Buri wese agambire mu mutima guhinduka intumwa kandi twitange tubaramaje nkuko icyigisho cyacu kiri. Umuntu wese umuhuze n'imbaraga zo kwitanga amaramaje kugira ngo duhagarare muri ibi twemeye. Toza ngomene sakotika shadudu wabone enanamo shedobel shandokita nezobefo enanama beotikanse jedotika meneza zobe enama onigide mora. Buri wese ahagarare adatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Ahubwo dutsindishirizwe na Kristo wapfuye akazuka kugira ngo natwe tubeho. Umuntu wese niyongera abeho. Natuye ubuzima muri iri teraniro. Natuye kubaho mu izina rya Yesu. Imibiri yacu nibeho. Ubugingo bwacu nibubeho. Ubuzima bwacu nibubeho. Imibereho yacu nibeho. Haleluya. Imana ibohore ibyacu muri iri teraniro. Kubw'uko twahindutse intumwa mu kimbo cya Kristo. Umuntu wese ndamusengeye. Mpawe gusenga nk'uko umwuka wera bimpaye. Kugira ngo umuntu wese umuhuze n'icyo yabaye cyo uwahindutse intumwa mu kimbo cya Kristo ahabwe ingaruka nziza z'imibyizi yashyize imbere y'Imana. Uduhuze n'ingaruka nziza Imana. Uduhuze n'imigisha yacu. Haleluya. Buri muntu wese afite imigisha yiri. Kandi Yesu atubwiye kuri itiyo nziza. Uri itiyo y'imigisha. Bere itiyo y'imigisha buri wese. Udukurireho ipfunwe ryose ry'ubuzima. Uturinde ipfunwe. Izina rya Yesu. Kubite hasi imbaraga zaduhinyura katika cina ra Yesu. Komeza kutwibahishirizaho. Umuntu wese wo muri twe ahabwa umugisha n'Imana. Umuntu wese wo muri twe ahabwa ibyiza bera bahabwa. Haleluya. Haleluya. Imana ikora ikinyuranyo cyahashize nanone. Haleluya. Dusenge ikinyuranyo. Izina rya Yesu. Ahashize hari uko hari hameze. Ahashize hari uko twibuzwa tubayeho. Ahashize hari uko twayitumerewe. Imana nishyireho ikinyuranyo. Dusenze isengesho ryo kudushyiraho ikinyuranyo. Dutumye amasengesho. Tuyoherejeho ibyacu biri. Tuyoherejeho abacu bari. Nazo benemo. Odiduki tandome. Eda za zovanema. Anakuta kitana sobe. Zodi dizo ben nego. Gode mane mas. Shendo di kando ben. Shando pikase bo. Da godi sangom. Sangom ene sakotika. Ozi bonema. Uraze bonema. Urabizi watika. Urabishoboyi. Ubasha gushyira ikinyuranyo. Ubasha kunyuranya amaboko. Ubasha kutworohereza. Ubasha kudukiza. Ubasha kudutaba. Haleluya. Ubaka iyi mibiri. Ubaka ubugingo. Ubaka iyi mibereho. Ubaka iyi mivugire. Ubaka iyi myitwarire.
Cyubake mu buzima bwubaha Imana. Cyubake mu buzima buhesha Imana icyubahiro. Cyubake. Ubyubake. Ubyubake. Kuko tuzi neza kuri Imana ifite inyubako kandi ufite ibikoresho wubakisha. Umuntu akabaho yubakitse. Waranyubatse ndubakika. Wubatse imibereho yanjye rubakika. Wubatse urugo rwanjye rubakika. Wubatse ubuzima bwanjye rubakika. Wabwiye uyubahishirijeho na bugingo nubura cyakora ibirenze. Uri Imana ifite imbaraga zakora ibirenze. Ku muntu wese uri muri iteraniro ukamukiza, ukamutabara, ukamwiyubahishirizaho bikamenyekana. Umuntu wese muri twe ugihumeka umuhuze n'amahirwe ye. Dusenge amahirwe yacu, dusenge amahirwe yacu, dusenge amahirwe yacu. Buri wese Imana imuhuze n'amahirwe ye, buri wese Imana imuhuze n'umugisha we, buri wese Imana imuhuze n'ubutabazi bwe. Iri teraniro haboneka impinduka, haboneka ikinyuranyo cyo kwa gatatu n'uyu munsi. Uko tubana tugenda tuva mu bwiza no kutujya mu bundi. Umuntu wese muri twebwe ugira ahantu mwimura umutereka ahandi. Umuntu wese muri twe ugira ibintu ukora ku buzima bwe kandi yakire gukorerwa Imana, gukorerwa n'Imana imirimo n'ibitanga. Umuntu wese yakira igitangaza cye. Umuntu wese yakira imirimo y'Imana ku buzima bwe. Umuntu wese yakira ubuzima bw'Imana ku buzima bwe. Umuntu wese yakira imibereho mishya muri Kristo Yesu. Kandi umuntu wese muri twe yakire gutsindishizwa n'Imana kuko niduha gutsinda tukanesha. Duhabwe kunesha kuva muri Kristo kugira ngo tutabaho tuteraganywa n'imiraba n'imiyaga y'imyigisha. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Turagushimiye abitorero, tugushimiye ko iri hema ry'ibonaniro turimo tugandagaje gutya ugambire gukoramo imirimo itangaza kandi wazanye impinduka. Iyo mpinduka nigira uwisiga. Buri wese ataye hari ibintu bihindutse ku buzima bwe. Buri wese ataye hari imirimo ikoretswe ku buzima bwe. Buri wese ataye yumva hari imibonano yabonanyemo n'Imana. Urakoze kufite imbaraga kandi ubasha gukora ibyo bintu tubyo dusabye. Tugukomeye amashyi, tukuvugirije impundu mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze. Amen. Mani bawo mugisha. Kongera dukomere Imana amashyi menshi cyane. Duhereze Imana icyoyero n'amashyi menshi cyane. Tuyivugirize impundu.